Arazamute, Yitago! Yababa, yababa, way! Uyu mutipe ntago asanzwe, no kuri kw'Imana, yewe, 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 njye narababwiye ngo abana b'Abanyarwanda baza umupira muri amakanyamuza n'abanyamahanga, ibi bintu ntago, yewe, yewe, yo! Sitade irahagurutse, abafana ibintu babonye ntago bibaho, mana, mana, mana y'u Rwanda rushesha ngoga we! Sinibuka ibyo yavuze, na gatatu ariko niba atari na kabiri gutyo. Ntabwo nahise mbitangira ako kanya, nabanje gukora ibindi, so nyuma ibindi wakoze ni ibihe? Nabanje gukora akazi nshaka amafaranga, nifuje no gutangira universite ariko nkaburamo biranga. Nyuma rero nka 2016 gutyo nibwo nashatse guhura n'abantu bakina movie, muramu n'umumama umwe w'umuproducer. Navuga ko natangiye gukina mu 2017 mu ntangiriro zawo, ko nibwo yahise anyimisha nkimara guhura nawe. Ubwo wahise ukina mu iyihe filime? Muri Bazirunge. Muri Bazirunge. Icyo gihe wakinnyemo harya witwa? Jovina. Ay, Jovina. Utangiye gukina muri filime yawe ya mbere, umunsi wa mbere imbere ya kamera, wiyumvise ute mu by'ukuri uri imbere ya kamera uri gukina, byari bimeze bite? Ni ibintu byanshimishije kwa ariko byari binagoye, kuko urumva ntabwo nikivugize ngo ngiye mu ishuri kubyiga, kujya imbere ya kamera ntureye muri kamera byari ibintu bigoranye, ko ntabwo byankomereye cyane, kuko barabimbwiye mpita mbishobora, kuko burya impano ni ikintu nyine utabasha guhisha. So ntabwo byaranguye, ariko ntabwo byabaye. Kuko ababyeyi batabyumvaga no kujya kuyireba ukayireba wihisha. No, bwa mbere njya gukina ntabwo nabibabwiye. Ubwo numvaga byanze bikunze bari bubyange. Kuki wishyiragamo ko babyanga? Ni uko n'ubundi nyuma baje kubyanga. Ariko mbere icyo gihe n'ubundi ntabwo wari wakamenye icyo babitekerezaho. So nari nzi ko nyine babanza kumbangamira narabigora, navuze reka mbikore bwe nta kundi. Ariko nyuma iyo baza kubyanga wenda nari kubirega. Naragiye mfata decision ivuga ngo reka njye gukina, nzabibabwira nyuma. Nyuma rero nibwo naje kubibabwira, bakomeza kubyanga ariko ngize Imana ngo barabyemera. Impungenge bari bafite zari izihe? Icyo bakubwiraga hagati y'ibintu bya filime, impungenge bari bafite zari izihe? So ababyeyi akenshi bakunda kuvuga ngo yubaye wenda icya umusitari navuga nk'icyamamara ukunda abantu bakakumenya, cyangwa kujya muri movie cyangwa gukora music, hari indi suru idufata, uvuga urabikirara kwa uraba ibintu byinshi, ibintu bibi byose. So ngiye kugira ngo ababyeyi mbumvishe ko ibyo bintu bitandukanye nagerageje kwakitinga uburyo bitandukanye n'uko bo babyumva. Hanyuma ujya gukina muri iyo ya mbere, wari warabanje kujya muri video z'abahanzi cyangwa byaje nyuma? Byaje nyuma. Byaje bite rero kugira noneho utangiye no kugaragara mu mashusho y'indirimbo z'abahanzi? So ntabwo nibuka neza ukuntu byaje, ariko umva nkimara gukina filime hari abantu bagiye bamenya bitandukanye, abantu babona ko ndi umwakitirise baravuga. Rero nibwo naje guhamagarwa, sinari ku muhanzi wamuhamagaye bwa mbere, ariko nibuka neza ni Mico. Mico ndumva nibwo nagiye muri video ya Mico, ndi kumwe n'abandi bakteri n'abakitirise, abantu twakitiriyemo cyane ni abakinnyi, abantu barabazi. Nuko naje kujyamo kuko wumva ba Mico bambonye muri za movie, mba nagiye kujya mu mavideo bityo. Kujya mu mavideo icyo gihe ugiye mu mashusho y'indirimbo z'abahanzi, ubyongeye ku mafilime wari usanzwe ukinamo, utangira kujya muri video z'abahanzi, aho ngaho iwanyu bari bamaze kumenya bya bindi by'amafilime wakinaga cyangwa bari bataramenye? Oya, bari barabimenye, bari barabimenye kuko nari maze gusohora kujya muri filime nk'eshatu. Bari barabimenye, ahubwo njya muri video nibwo bambwiye ati wakoze ikintu kimwe, ndabwiye ati rero kwa kuba umwakitirise nyine hari ibintu ukora
kwe just nyine ari impano ndabwira byose ni kimwe gusa icyo mbemerera nuko uko mutekereza ko bizarengana ariko bizagenda so nyine babyeyi ntabwo akukanya ahite acyakira icyo kintu baranditse ngo okay do what you want gusa be careful nyine ku myitwarire yawe n'abantu uzagenda uhura nabo kugeza uyu munsi izo mpungenge bafite ku myitwarire yawe simbizi wenda niba utari bivuga meza gusa wakomeje icyo kizere wabahaye icyo gihe waracyubahirije ku buryo uyu munsi ngo nubwo mbikora imyitwarire yanjye yakomeje kuba myiza nk'uko ababyeyi bahifuza nta byera ngo de ndandi bikunze hari ahantu wenda naba ntayitwaye neza ariko ntabwo bivuze ko ari kubera filimi cyangwa kujya muri video burya umuntu abaye n'ikirarashara ubira byose ntabwo bikira filimi cyangwa bikora mu buryo mu video so amakosa n'abandi arakoze I think ko n'umuntu nshobora kuba narayakoze ntagiye muri ibyo ngibyo ariko ntabwo nigeze ndengera cyane nk'uko ababyeyi babitekereza ko ashobora kuba utangiye kujya muri ibyo bintu uzagira ari utubari umwe usindiye kwa ibintu nk'ibyo ngibyo hari ibintu nagiye nirinda bifite imbaraga cyane sakumire byiza mu ya sambiri yakumva so niyo mpamvu yo ntenze ikunze nabangamiraga ni ntanubwo ari na byiza so niyo mpamvu abye bati ibutangiye gutya ejo mu ruzatu tujya kuba kwibana kwa so ngerageze none no kubwira abantu ntabwo nzongera gukina amasaha ya naya mujye mubabarira zaza nyina kugira kuri amasaha okay ubuzima bwo kubaho abantu bakubona mu mafilimi aho ngaho kina ubuzima bwo kubaho abantu bakubona mu mashusho y'ibihangano uri cyamamare reka mbivuge gutyo n'ubuzima bumeze bute cyane cyane nko kumuntu hawe umukobwa so n'ubuzima bwiza ariko munagoye kuko burya ari abantu benshi barakubona umuntu wese ashobora kubwira icyo ashatse hari igihe umuntu agutuka ukwandikira ukabona ibyo kwandika ntabwo bihuje we nuko wowe wakamusubije wamusubiza neza we akagutuka n'ubuzima bwiza nanone bubi kuko impamvu ari bwiza uhuriramo n'abantu benshi b'ingenzi yaba beza n'ababi ariko bigufasha kubana kumenya uko ubana n'abantu aho bibera bibi rero iyo umeze kumenyekana nk'ubu abantu nibyo gukatuza bivuga nyine wihishe kwa kuko nk'iyo n'umuntu ukamubwira nk'umumotari akubwira ati nange mu mujyi akakubwira ati ni icyatanu ati muto ndabizi ni igihumbi ati ariko tuvuga igihumbi kandi ni umusitari ukumva nyine ni ibintu akenshi kudakudukoresha amakosa ariko ntabwo ari bibi cyane mu buzima bibaho ariko njye ntabwo navuga ko kuba naba mutari byambere bibaho ngo amahirwe menshi byambere byiza icyinshi byiza nibyo ibyinshi ni ibyiza wakuyemo kurusha ibibi uyu munsi wambwiye iyo filime wahereyeho utangira gukina ubwo waje kuzamuka gute abandi bagiye baguha akazi gute mu mafilime yabo so urumva iyo ukinnye muri filime imwe cyangwa nini ibintu byose mu buzima iyo ikintu gikoze kikaba cyiza byaba byiza ukagikorera muri public byanze bikunze abantu bavuga ati ejo ntakenera umuntu ntabakina umu actrice ubahiriza amasaha ukina kwa byanze bikunze barahamagara wowe ko babonye ubishoboye babonye utagorana so I think ni ubu nk'uko nagiye nzamuka abantu bagiye bangira icyizere bitewe n'ukuntu nagiye nigaragaza wagiye wigaragaza wakakora iki bimaze kukugezaho ibi bintu ni ibintu byinshi ariko ikintu cya mbere burya nkunda kuvuga n'abantu kuko burya iyo ubashije guhura n'abantu abantu bo ba mbere mu buzima batuma ugera ku cyo ugezeho so kuba narakinnye amafilimi cyangwa naramenyekanye byafashije kumenya n'abantu batandukanye kandi abenshi bangira umumaro byanyongereye inshuti zimfasha mu bitekerezo zifasha mu buzima bwa buri munsi nicyo kintu cya mbere nshima
nicyo kimwe bamwe mu bakobwa bakina amafilime hano mu Rwanda twagiye twakira hano bagaragaza ikibazo bagiye bahura nacyo kijyanye na ruswa ishingiye ku gitsina aho hari ikibazo cy'uko bamwe mu bashaka kubashyira amafilime yabo basaba ruswa ishingiye ku gitsina ni ibintu maze mu gihe iki kibazo cyangwa igitu kurikije uko bizi kuganira na bagenzi bawe wenda no kuri experience yawe niba warahuye n'iki kibazo so nge kugitse cyanjye nago byo nigize bibaho kuko nyinjira mu mugabo wa filime ninjijwemo n'umumama na filime ya kabiri nyinjijwe n'umumama nge urumva nagiye ngura n'abagabo naramaze kumenyekana so nta muri gihe nsabutswe igitsina gusa ndabyumva nta n'umuntu navuga ngo wenda yarambwiye byamubayeho ariko nge ndabiva ko bigenda biba sino muri filime gusa nge ndabyumva n'ubuzima busanzwe gusa ikintu njya nkunda kuvuga mbwira abantu iyo babwiye icyo kibazo ndabwira nyine uwe kugiti cyawe nimba ufite impano yo gukina filime ntizimwe ngutangiruzwa kuko burya ikizo cya filime ntago umuntu agira imyaka wabura umukecuru wabumezite filime urayikina so ndumva nta mpamvu vuba ngo ngiye kuryamana n'umuntu ubashe gukina filime ni iki nari cyawe cyo ari cyawe so ugomba gutuza nimba wumva ko wewe nswe nswe yitsina ukabireka ugategereza isaha yawe kwizagera kuko nzi ko impano ntago ijya yishira rega burya wanatera nimba ukakinisha izaba nawe kwikinisha so kaningo ngo ukuri ibyo bintu byose bakubwira okay natufata akaruka gato mu kanya turaza twakira ibibazo by'abantu nibutsa kwicara ikiganiro mu besturi umwanya w'umutumirwa turi kuganira na Munezero Aline n'umukinnyi wa filime muri iminsi azwi cyane muri bamenya nka Bijou cyose ni indirimbo nziza